Reka tubashimire mwese mudukurikiranye ku Ikaze TV Rwanda. Turabasuhuje aho muherereye hose ku isi yose, cyane cyane umunyarwanda yaravuze ngo utera uburezi arabwibanza. Duhereye mu karere ka Bugesera kuko niho twicaye mu mujyi wa Nyamata, hanyuma dusuhuje abanyarwanda bose badukurikirana ndetse n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu cy'u Rwanda, tutibagiwe nyirizina umukuru w'igihugu kukamanuka mu nzego zose na meya wacu w'akarere ka Bugesera Mutabazi Richard. Kuri skrine zacu rero turi kumwe n'umutumirwa araje atwibwira cyangwa se abibwire, ariko abo muri Amerika tubwire ngo igitondo kiza, kuko ubu muri nijoro murasinziriye. Abo muri Canada namwe murasinziriye, tubabwire ngo igitondo kiza. Abo muri Australia namwe turabizi neza ko butaracya neza, hanyuma turabizi neza ko uba ari nijoro namwe. Hanyuma tubabwire ngo mwese mwese rero turasuhuje abo mu Bwongereza, abo mu Burayi, mu Bufaransa, Buholande, Belgique, Finland, muri Suède, Danemark, Finland, n'ahandi henshi hatandukanye. Mwese mwese rero tubifurije umugisha mwiza w'Imana. Afrika yose, East Africa, Burundi, Tanzania, Kenya, Uganda, Congo, mwese turabashuje. Zambia, Mozambique, ntitubibagiwe South Africa, Angola, mubadukurikirana mwese, mwese muhabwe uwo mugisha. Kuri kamera zacu turi kumwe na Prince, umutumirwa yitwa Alphonse. Alphonse mwaramutse. Mwaramutse neza. Amahoro y'Imana. Amahoro y'Imana kuri twese. Alphonse urasa neza, urakeye. Wambaye neza, inkweto nziza ya Supreme, ipantaro, ishati, isaha, byose. Ariko ipantaro yo ntabwo bayireba, barabona isaha n'ishati. Kuko dufata hejuru ntidufata hasi. Alphonse amakuru kize. Makuru ni meza. Umeze neza? Turaho, turakomeye, turashima Imana. Amen. Umujyi wa Nyamata ni fresh. Umujyi wa Nyamata ni mwiza cyane. Yego. Uwawurayemo ahora yumva atawuvamo. Ibyiza bigukikije ni byinshi kandi ibitatse u Rwanda ni marembo y'ikibuga. Yego. Ni heza cyane. Ni heza cyane. Alphonse, wakibwira abatumirwa, uri umusore, uri umugabo? Ndi umugabo w'abana barindwi. Yego. Mu busanzwe mbere akazi nakoraga kari akagisirikare. Yego. Ariko nza kujya gutya ndataha nshakisha mu bintu byose nashobora gukora bikamfasha kubaho, mpitamo akazi kamwe kagendanye niwe ubushobozi bwanjye burimo n'amashuri make, ariko nakoze akazi k'ubukomisiyoneri. Yego. Niwo aka kanya akaba ariko kazi nkora, haba mu karere ka Bugesera. Yego. Mubagura ibibanza. Yego. Mubagura amazu. Yego. Mubashaka amasambu. Yego. Akora ku mazi. Mm. Mubashaka amazu ahenze y'imitamenwa. Yego. Si hano gusa mu karere ka Bugesera, no muri Kigali ville twinjirayo. Ndetse n'ama etage agurishwa abahari, nta na kimwe tutabonera ubushobozi kugeraho. Akarere ka Bugesera harya buri akagizwe n'imirenge nk'ingahe? Akarere ka Bugesera imirenge 15 duhereye mu cyari komine ngenda kera. Yego, ni 15. Ubwo ni Nyarugenge, Shyara ari irimo zanzira nziza. Hanyuma tukagenda tugafata za Kamabuye, tugafata Mareba. Aho hose rero tubabwire aho ni mu cyahoze ari ngenda. Hanyuma mu cyari Kanzenze naho tubabwire ngo ni umurenge wa Ntarama. Aho hose ubwo tubabwira naho Alphonse agera. Ukenera isambu ku ruhuha, ukenera inzu ku ruhuha, Alphonse agerayo. Ukenere za Rwabusoro hafi n'igishanga, Alphonse agerayo. Hanyuma ukenere hano muri Ntarama hashyira ku Kibungo, Alphonse agerayo. Ntarama, Cyugaro, Karumuna, aho hose kwa Nzenze na hano mu mujyi wa Nyamata, ukamanuka epfo za Mwogo ugafata za Juruka Bukuba, za Ririma ku kibuga cy'indege, za Gashora, za Rweru, aho bita za Batima, hose aho hose Alphonse agerayo. Alphonse, umeze neza? Ndaho meze neza. Uragira uti mfite abana barindwi. Ufite umwana witwa Seti? Mfite abana barindwi. Seti ni umukobwa n'umuhungu? Ni umuhungu. Ni umuhungu Seti. Seti ubwo ninjiye mu gifaransa, ninjiye mu mazina y'abadivantiste yo muri Bibiliya mu itangiriro. Hanyuma hari abantu benshi badukurikiranye ku Ikaze TV. Iyi channel yitwa Ikaze TV Rwanda, ikurikiranwa n'abantu benshi batari bakeya. Tugeze mu bantu 1994 na bidukurikirana ku isi yose. Abo bantu bose rero nibo badukurikirana,
kandi hari abantu bajye bavuga bati ibyo byose Bugesera irimo ibibanza Bugesera twabonamo amazu yo guturamo Bugesera twabonamo inzu zo kugura Bugesera twabonamo amasambu mu buryo mu cyangwa se ubundi Alphonse ubundi uyu munsi wa none iyo ukora ako kazi k'ubukomisiyoneri ushingira kuki Yesu umuntu ukeneye inzu yo kubamo uyimushakira mu buhe buryo urakoze cyane numvikana mute biterwa n'inzu kuko iyo ari inzu yo kugura yego biterwa n'agaciro ifite ariko ubundi na 5 ku ijana 5 ku ijana 5 ku ijana yego niyo tugenderaho duhembwa yego iyo bigenze neza natwe muri bwa bushobozi twabonye umutungo w'igihugu nitwebwe yego mu rwego rwo kugira ngo duteze akarere kacu imbere natwe twishyize hamwe tugira itsinda rifite n'ubuyobozi natwe turasora nk'abandi n'ubwo ngo muyani magambo niburangiye umuntu inzu y'ibihumbi ijana yo kubamo araguha ibihumbi bitanu ubwo nabyumvise 5 ku ijana hanyuma niba umuntu aguze inzu ya miliyoni 30 50 20 15 nuvuga ngo mubara 5 ku ijana 5 ku ijana cyangwa se mukamwana umvikane mu bundi buryo mukumvikana ntago bikuze ariko iyo ubona uko umuntu ahagaze kuko dushobora kubivuga gutyo ariko ukaza gusanga rimwe na rimwe umuntu nta mafaranga ahagije afite buryo y'umuntu arangije kugura abasa n'uwisatse yego ukwaje rero ni kumwakira n'ijya kubwira ati ndabona giye twabikora gutyo uvuga ngo mu bisokozo uko byogosha uko bimeze kuko ubundi itegeko rivuga neza ko ari 5 ku ijana yego ariko iyo bibaye ngombwa hari gihe ureba uko bimeze ugaruka hagaze yego buryo y'umuntu aguze cyane abaguze koko hari gihe azafite amafaranga hari gihe abagana banke bigatuma rero umwakira ukwaje Alphonse uyu munsi wa none uragira uti na 5 ku ijana uyu munsi wa none ni iyutekereza ese muri ahantu cyane cyane ubona abakiriya barimo baribanda kugura ni nkahehe muri aka karere mu karere ka Bugesera ahagana ikibuga mu mbago z'ikibuga cy'indege niyo za batima za Rweru mu masambu aho ni ahantu hose hihuta koko abashaka ejo hazaza yego kubaka inzu z'ubucuruzi yego kwashyira amahoteli aho hose niho bagana amahoteli muri Rweru muri Rweru ubwo ni hejuru y'Urweru rwa Nyabisiga ikiyaga yego reka tubwire abantu ikiyaga rwose neza tubwire abantu ngo umurenge wa Rweru ngira ngo witiriwe ikiyaga cya Rweru kigabanya u Rwanda n'u Burundi kuri side imwe u Rwanda hari Isake muri Ngoma ahandi hakuno hariho akare ka Bugesera muri za Rweru nyine hakurya komine Busoni hakurya nanone ni komine Giteranyi ya Muyinga hanyuma aho hagati aho ni ikiyaga cya Rweru kigabanya u Rwanda n'u Burundi uyu munsi wa none niki wabwira abantu bakurikiranye Ikaze TV kubera yuko urimo urakurikiranwa n'abantu benshi ku isi yose abanyarwanda abarundi abakongomani bashobora kuvuga bati twe mu Rwanda turakunda dushobora kugura ikibanza twagura n'inzu mu karere ka Bugesera by'umwihariko hari n'abantu bafite bene wabo muri uyu mujyi wa Nyamata cyangwa se muri aka karere ka Bugesera bafite kuruhuha abatuye kuruhuha abatuye igashora abatuye hano za Karumuna muri Ntarama n'ahandi wababwira iki icyo nababwira gutura hano ntabwo ari uguhembwa icya mbere hano ni karibu n'umujyi wa Kigali yego iyo usohotse mu marembo ya Kigali winjira mu karere ka Bugesera ababizi bo tugenda dukora siporo twirukanka yego mu rwego rwo kugira ngo dukore n'imirimo yo kugorora umubiri nabwo tugenda twirukanka tukagerayo tukongera tukagaruka iyo bibaye ngombwa no gutega ni hahantu utegesha amafaranga atarenze 500 ukavuye mu karere winjiye mu kandi bivuze rero ngo gutura hano mu karere ka Bugesera yego ubu hagaze hagati hombi n'ubundi icyo tuzi kandi twizeye nuko hirya yejo cyangwa ejo bundi n'ubundi bagiye kuhagaruramo koko nyakubahwa perezida wa Repubulika yatubwiye isezerano yasezeranyije abanyarwanda yego nuko igihe cyo gutaha kino kibuga twese tuzaba tubarirwa mu mujyi wa Kigali kibuga cy'indege cya Bugesera cyane yego tukaba rero twabyishimira twebwe kuri izo ntambwe umuyobozi mukuru agomeje kugenda atugaragariza ndetse no mu mihigo ye yego yagiye agaragaza ibyiza bigize akarere ka Bugesera ubu habaye mu nganda yazanyemo inganda yazanyemo ibintu bitandukanye byiza ndi mu kigaro ndaguhamagara azanamo yego ibintu
giterambere rihambaye riri ku rwego rwo hejuru rifata umujyi wa Kigali yego bivuze rero ngo gutura hano mu mujyi wa Nyamata uba witeguye yego cyane ko ubutaka bwaho nubundi buhagaze nk'ubwo i Kigali yego icyo wageraho icyo washaka cyose wakigeraho yego bivuze rero ngo abashaka kugura ni kaze mu karere ka Bugesera cyane abashaka kubaka maya ama inzu z'ubucuruzi ubu tuvugana uko bimeze hano hagenewe bahakeze mu bucuruzi mu nzu z'ubucuruzi ubwo ni ama etage ubwo rero ayo za rweru kuhashyira amacumbi ni kaze ku bantu bafite ubushobozi bakagura bakahashyira amacumbi abazaza batugana nabo bagasanga bafite aho barara mbese muri rusange hari ubwiza nyaburanga ku mpande zose urakoze cyane uragira uti ubwiza nyaburanga uyu munsi wa none ikibuga cya Bugesera cyaba cyubatse muhe murenge cyangwa se cyubatse mu mirenge ingahe kiriya kibuga uyirebye gikora ku mirenge itatu ubwo ni iyihe n'iyihe ubwo umurenge wa mbere ni umurenge wa Waririma yego hakazaho umurenge wa Juru yego hakagarukaho n'umurenge wa Wamayange wa Nyamata. Mayange ntabwo ikoraho. Ntabwo ikoraho. Mhm. Alphonse uyu munsi wa none hari abantu bashobora kuvuga bati Alphonse wari umusirikare uyu munsi wa none uri umukomisiyoneri uri mu kazi ko kuranga amazu, kuranga ibibanza, kuranga amasambu, kuranga amafamu. Hari umuntu ushobora kuvuga ati ni umurimo ugayitse. Wamubwira icyo umuntu nk'uwo? Jewe rwose uvuga ngo uyu murimo numurimo ugayitse jewe namuseka koko aho bitugejeje ni harehare ndi umugabo wakuyemo inzu mfite inzu nanjye ubwanjye banyereka nka 25 amen amen nakuyemo mfite umuryango mugari yego mfite abana bashika muri 7 n'umugore yego mu mujyi wa Nyamata ntawe warusha kwambara ntawe urusha kwiga mu ishuri ryiza kabisa kandi nta handi biva ibyo byose bituruka ni mu kazi kanjye nagize umwuga k'ubukomisiyoneri kabisa rwose Alphonse mu gisirikare wari muri rankaki jewe natashe ndi staff sergeant yego nkaba naratashe nje gufatanya n'umuryango wanje yego kuko nta wundi muryango wari usigaye nari umuryango ufite n'abana ari umuntu wanje yego kuri wanje warapfuye muri genocide pole sa kuko nasigaye uko ariko ndebye nsanga nta yandi mashuri nabona amahitamo yanjye yigengera inkora akazi kandi duhuriraho turi benshi kandi katugeje kuri hari bagenzi banjye bafite amamodoka meza bahakuyemo hari bagenzi banjye bafite n'amayetaje hari n'utuye hepfo aho ngaho yirimo kandi niyo yubatse muri aka kazi kacu bivuze rero ko uwavuga ko ari akazi gasebetse yewe sinamubona nk'umuntu ushobora gukura amaboko mu mufuka ngo akore ni nka wa wundi babwira ngo hariya hepfo hari igishanga wagipatana ko cyangwa se wagenda leta ikakiguka kibyaza umusaruro yego ukavuga ngo jyewe ntabwo nabishobora ngo ubuzima bwanjye si ubwo guhinga ntabwo rero perezida we yavuze ko umunyarwanda muzima agomba guhanga umurimo yego umurimo akawubyaza umusaruro icyo umuntu ashowe cyose akagikora kikagikora jyewe nkabashima rwose by'umwihariko aho ngeze kandi ku kazi nkora ukora nukuri areka abantu bose bamenye umuntu wese umunyaswahili yaravuze ngo kazi ni kazi muradi kazi ambaye nakupatia pesa akazi kose n'akazi gapfa kuba kwinjiza amafaranga atarako kwica atarako kuroga atarako kwiba atari ubwambuzi bushukana cyangwa se mu bundi buryo ubugayitse Alphonse mu gisirikare uyu munsi wa none uragira uti ndi retired wahoze mu gisirikare cya wari mu gisirikare cya Habyarimana cyangwa wari mu gisirikare cya RPF ntabwo rwose nigeze nkorera iyo ngoma ya Habyarimana si naje nyirwanya kuko kubwo igitugu yaramaze kuyoboza abanyarwanda benshi bamaze guhangayika baje tubohora igihugu tuza turi abasirikare ba RDF yego dukora akazi gakomeye yego ndetse nitwize duhagarara twa nubu turajya hanze tukajya gutanga izindi mbaraga yego kubera ko dufite imbaraga dufite ubwenge tuzi n'icyo dushaka kugeraho kuko abanyarwanda tuzi iki bintu cya mbere twimirije imbere ni amahoro yego ku isi yose dushaka amahoro ntabwo rero nubu tuba duhagaze nubwo tuba dukora ibyo by'ubukomisiyoneri ariko aho haterwa hose twahashyira imbaraga
twashyira imbaraga twashyira imbaraga mu gisirikare ejo wundi twabonye hari abasirikare bamucyuye bo muzabukuru batashye muri bariya wabora koranye nande muri bo bariya bose hafi ya bose no ntago bavuga abayobozi mu mazina ariko hariya bose babaye abayobozi banje unabavuze mu mazina nta kibazo kwisonga hari nyakubahwa barahari kandi bose n'abayobozi bose n'abayobozi burya yego kandi nubundi ntago bagiye buriya n'ubu turi kumwe bamwe yego kandi baje kuduha izindi mbaraga no kudukangura mu bwonko kuko njyewe nawe zishima cyane ivuga ko nubwo ababyumva bagira ngo akazi kanje kahagarariye aho ibyo nagiye nkora n'ibyinshi n'ubu mfite n'iduka kandi ryavuye aho ngaho aho hose madamu ni uririmo ubu madamu aba yicayemo arimo akora kabisa uyu munsi wa none ni iki washishikariza abantu bakoze mu mifuka bashaka kwigira ibirara hari n'abavuye mu gisirikare nkawe babasonga rere bumva ko rwose byarangiye rimwe na rimwe kumva ko ahari akazi atashobora usibye kuba mbese mu buryo bumwe cyangwa ubundi ni iki washishikariza abantu bafashe amaboko bakayashyira mu mifuka jyewe icyo nabanza kuvuga nshima cyane kuri iki kiganiro dukoze nuko ubanza gushima uyu mwanya mu mpaye yego ni umwanya ukomeye cyane ni umwanya w'agaciro yego ariko iyo mbona umuntu utagendera mu kagare kandi n'abagendera mu kagare bafite imirimo bakora nkabona umwana w'umusore arabyuka yicaye ahantu hari akabari yego nkabona umwana w'umusore arabyuka yirukanka amangamanga abo nibo bavamo abajura yego nibo baturaje ishinga akazi kariho rwose abantu batashye ndabyibuka neza ko bari barabitubwiye ko tuzagira dusanga imirimo hari ababigize hari irondo ry'umwuga abo barimo abo twakoranaga mu kazi yego kandi dushima badukorera akazi mu buryo bwiza bunoze yego tukabona umutekano biturutse kuri bo ako nakazi ndetse kakirimo ka kandi ko gucunga umutekano abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga abantu n'ibintu byabo tukabishima cyane tukagaya rero abantu babyuka bikoze mu mifuka yego ejo hazaza twebwe tubita amabandi kuko nta kindi kiba kigamijwe ko nibo leta ihora irwanya ko niba umuntu w'umusore udashaka papa wakabyuka akora wakabyuka yirukanka yego aza gutega nijoro kaza kubona abo ngabo numva ko kubarwanya bifite agaciro kuko nabanywara umugi ni n'abajura numva ko rwose bitakabe biranga umunyarwanda yego umunyarwanda w'umusore agomba gukura amaboko mu mufuka agafatanya n'ababyeyi n'ababyeyi ndetse nawe akagira n'ibindi by'umwihariko uruhare rwe rw'umwihariko rwo kunoza umurimo yego agakora umurimo awukunze utera inyanya muri iyi minsi ya none zikabyara umusaruro watera ibitunguru bikabyara umusaruro abo bantu rwose ahubwo bagifite kudakura amaboko mu mufuka ngo bakore njye numva leta yabashyiraho imbaraga polisi irahari ndetse daso zirahari hari inzego nyinshi rwose n'iza gisirikare tukaba turi tayari kuzabafasha ahubwo tukajya dutunga agatoki aho bari bagafatwa kuko abo nta musaruro wundi uretse ubujura Alphonse uyu munsi wa none ibintu byahenze ku isoko iyo ugeze ku isoko ibiribwa birahenze ikiro cy'ibirayi hamwe cy'imironko hari byageze mu 2000 nahoze ndeba kugihe.com basobanura ngo mafia mu buhinzi bw'ibirayi ibintu nk'ibi hano mu mujyi wa Nyamata ku isoko rya Nyamata ugera i Nyamata ukagira ngo ndetse Nyabugogo na Kimironko bararusha Nyamata ibintu kugurika uyu munsi wa none ni iki gituma ibintu Nyamata bihenda kandi mu nkengero za Kigali ibyo bintu birahenze ariko ntabwo ari hano gusa yego iyo ukurikiranye usanga mu gihugu cyacu icyo kibazo kirimo cyane kubera ibishanga ibishanga byagiye biba bike ahantu henshi bahagwiza amazu yego bibagirwa bisa naho ubutaka bwo gukoreshwa ngo bubyarwe umusaruro buve mu buhinzi babushyizemo amazu ariko perezida wa Repubulika itegeko asa n'uwarihinduye yemeza neza ko ahari igishanga ndetse n'ukumbibi zacyo agomba kubyazwa umusaruro kuko abaturage kera bajyaga bahinga ibijumba mu kabande bagahinga amashu bagahinga inyanya zo ziracyarimo ariko uyu munsi wa none usanga abantu bavuga bati birashoboka ari uko ibijumba bitagihingwa mu kabande
bikaba ari cyo cyaba cyaratumye igihingwa cyangwa se ibi imyaka ibasha kuba itaboneka neza muri aka karere ka Bugesera mu mwaka w'2000 hari umuntu ugaheruka mu mwaka w'2000 uyu munsi wa none akaba taragaruka mu karere ka Bugesera niki wamutangariza ku karere ka Bugesera muri rusange dusoza iyo tugiye muri ibyo mu karere ka Bugesera hageze amajyambere mu buryo bwihuse koko muri iyo myaka uri muvuga nta n'umuhanda wa kaburimbo waruhagera nta n'ibiraro twagiraga iyo uturutse hano abahatuye mbere tuzi neza ko twavaga hano tugenda twageraga Kicukiro tukareba hano tujya guhindurira imyenda ariko ubu siko bimeze kubera ivumbi imihanda yari ibitaka twagendaga duteze ibitambaro mu mutwe tukagenda dutwaye udukapu turimo iyindi myenda yo guhindura yego ariko nyakubahwa perezida wa repubulika hageze aravuga ati nta byiza bikwiye nka nta biraro twagiraga iyo uhageze ureba ikiraro gihari ukagira ngo nicyo muri Amerika ngira ngo uzarebe uyigeze Kicukiro kiriya cya Kicukiro urebe Kicukiro urebe njyewe narahageze ubwa mbere mbanza kuyobagurika kandi nduwina yego ndebye nsanga dufite intera yo hanze ubu mbese dukoze nk'abanyaburayi yego bivuze rero ngo iterambere ryahageze rije gukuraho izi mpungenge zose izo za rweru ntabwo hagendekaga ariko ubu ngubu urahagera ugasanga ni mu mujyi n'ubundi mbese bivuze ngo ibyo tumaze kugeraho byose turabikesha nyakubahwa perezida wa repubulika ndetse n'ubuyobozi bwiza bwegereye abaturage tukavuga tuti turashimira urwego rw'umurenge wa Nyamata washyizeho byinshi cyane kuko nta nubwo twagiraga ikibuga cy'umupira ariko uyu uyigeze hakurya hariya uhasanga ikibuga kirasa n'icy'umurenge cyangwa n'icy'akarere ariko ubwo turashimira ubuyobozi bw'akarere bwaduhaye imyidagaduro iyo ugeze hakurya umanuka nkujya munsi ni byinshi twagezeho kuko iyo hageze na mbere uraza gusanga twarubatse nubwo twakwita ngo ni polisi ni ikigo cyacu ariko ni ikigo kitera ni ikigo cyiza gishimishije cyubatse mu buryo bw'ikoranyabuhanga ntabwo ari bya bindi kera bavugaga ngo barimo barafunga bakagenda badushyira mu nzu dufite inzu nziza bya yindi itakigeramo ibiheri byaturyaga nubwo tuyita ngo ni mabusto ariko ni inyubako nziza igezweho ya polisi na RIB dufite iterambere mbese muri rusange iyo turebye aho tugeze twebwe dutangira kubona twarakandagiye mu gihugu cya Amerika tukaba tubikesha Amerika y'u Rwanda na Amerika y'u Rwanda tukaba tubikesha umuyobozi uturangaje imbere nyakubahwa perezida wa repubulika ndetse n'abandi bamufashije batuyoboye bose gushima rero ntabwo twabona ibyo dushima kuko ibyo tugezeho byose biraturuka mu bujyanama bwiza twabonye ibigo byinshi cyane by'amashuri tubona batuzanira n'iterambere njyewe ubu naratashye nkoresha mituweli nkoresha mituweli mfite umuryango mugari ariko uri mu cyiciro cya kangahe buriya rufu ntabwo urumva turakora kandi turakora ntabwo banshyira mu cyiciro cy'abishyurirwa na leta reka reka uri mu cyiciro cya gatatu rwose ku buryo uri hatari wane umuryango wanjye wiburiza ku gihe ku buryo rwose nkurikije akazi kanjye ukuntu karemye ushobora gusanga nta mwana wanjye warwara bwaki iyo batabonye inyama y'ihene bagomba kubona urukwavu cyangwa agasamake bakabona isamake urwero aha hose hari ibiyaga urwero rwa Nyabisiga turarya rwose tumeze neza turira igihe tukarya uko dushaka yego kandi turanasagura ntiwumve gutyo ngo mu karere ka Bugesera gusagurira isoko turasagura tugasagurira n'amasoko aha uyu munsi wa none niki wasaba meya w'akarere ka Bugesera iki kiganiro kibona ndetse n'ubuyobozi bwite bwa leta abaminisitiri abadepite abasenateri abasirikare abapolisi iki kiganiro bari bukibona niki wumva wasaba meya ubona kitagenda ukavuga ati nyakubahwa meya imbaraga turazisaba hanana urakoze cyane ibyo uvuze ariko hari icyo nasaba nyakubahwa meya w'akarere ka Bugesera Chadi Mutabazi yego ni intore isobanutse shaka ibisubizo aho biri ikabishakira aho byabuze kandi agahagikisha akabigezeho ariko tukaba twamusaba hari byinshi tumusaba koko hari ahantu mu karere ka Bugesera batubwira hakeneye imwe imihanda hakaba nko mu murenge wa Nyamata mu midugudu ya Gasenga ya kabiri Gasenga
gasenga ya kabiri. Hari gasenga ya mbere ni ya kabiri. Eh hari gasenga ya kabiri, gasenga ya. Wawerekeza ku murama. Naha ngaha nubundi munsi y'ikibuga nani munsi munsi ya karere. Akaba gatare ya mbere, gatare ya kabiri ndetse na gatare ya gatatu. Icyo twamusaba twebwe amashuri turayafite y'ibyitegererezo ariko ibyo tubura ni imihanda. Ni imihanda. Imihanda rwose. Ndetse hakaba n'ahandi abaturage batarabona uburyo bwo kubaka kubera ko hatarakorwa. Ugasanga ngo hari muri physical plan. Ugasanga haheze muri physical plan, haheze mu bintu runaka ariko kubishyira mu bikorwa nk'abaturage tugategereza tukaheba kandi. Buriya wasanga ari ingengo y'imari, buriya uturere natwo dukoresha ingengo z'imari bagenerwa na Minecofine. Ushobora gusanga buriya ari nk'ingengo y'imari bitaraboneka ariko ibyo ari byo byose twibwira yuko. Imvugo niyo ngira niyo ntego ya RPF. Niyo ntego ya RPF. Kandi kaba ariyo ntego y'ubuyobozi bw'akarere ka Bugesera ko karabizi nawe kari mu marembo y'ikibuga. Yego. Ni mu marembo. Ubu mu minsi yashize batubwiraga ko uyu muhanda wo karere umanuka ku karere. Abazaba guturira nanjye ni nawe nturiye kwanza kugira ngo byumvikane. Hanyuma Alphonse dusoza nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda wacu Paul Kagame muri manda ebyiri zirangiye yagiye yiyamamaza mu karere ka Bugesera agaragaza ko azatanga mu kaburimbo izaduhuza n'akarere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo. Uyu munsi wa none iyo kaburimbo irahari, unyuze umuhanda w'ishyamba Kamabuye, Ngeruka, Ruhuha, Nyarugenge, Rwabusoro, Busoro mu aho ni mu mayaga namaze kwambuka ikiraro Busoro werekeza ku gasoro ya Nyanza. Kaburimbo tiyari. Uyu munsi wa none ni iki wabwiranye kwa Perezida wa Repubulika kuko iki kiganiro ibyanga byakunda ashobora kukibona cyangwa akagira abantu bakibona ukamubwira ati uramubwira iki ati nyakubahwa Perezida wa Repubulika imvugo yawe niyo ngiro twamaze kubona kaburimbo yageze yaho ibyo wavuze uramusezeranyiriza iki muri 2024 kuko ndabizi neza azongera yiyamamaza. Mugabo ni intore izuritse intambwe ni intore mu buryo bw'umwihariko haba mu rwego rw'ibyiza amaze guteza imbere igihugu cye n'ahandi mu bindi bihugu nabo baragira ati ni intore zirusha intambwe. Ni intore zirusha intambwe. Ni intore yego izurisa intambwe jyewe nyakubahwa Perezida wa Repubulika sinabona ibyo navuga kuko ibyo amaze kutugeza hari byinshi kandi n'ubundi mihigo ye ni yayindi. Imihigo ye ni yayindi. Ni yayindi. Yego. Ahora yesa imihigo. Njye numva rehubwo jyewe bwanjye mba numva nta nicyo navuga kuri we koko uwamuvuga bwacya bukira. Bwacya bukira. Jyewe rero nkaba nabona ko nta wundi muyobozi mwiza ukwiriye kuyobora igihugu cy'u Rwanda uretse Paul Kagame. Urasaba iki mu karere ka Bugesera muvuga uti ibyo byose muri manda itaha 2024 nyakubahwa Perezida wa Repubulika mu bizaba bitaragerwaho mu karere ka Bugesera turifuza iki ko mwaza mu gihe muzaba mwongeye gutorerwa indi manda ni iki twifuza mu karere ka Bugesera? Ibyo twifuza ni byinshi kandi byose yabigezeho. Hafi ya byose yabigezeho. Byose yabigezeho. Byose yabigezeho. Yaduhaye ise niki? Nta mwana w'umunyarwanda wo mu karere ka Bugesera utabyukira ku ishuri. Ku ishuri. Mbere yego. Nta mwana wo mu karere ka Bugesera wajyagayo. Yego. Abana bose yashyizemo abajyanama b'ubuzima ashyiramo abakangurambaga ntacyo atakoze. Ibyo agomba gukora ni byinshi ariko ibyo yagezeho mu mihigo ye muri manda arangije birasumba ibisigaye. Ntabwo arayisoza azayisoza mu kwa kangahe umwaka utaha ariko yayijyanye irakataje irakataza kandi twebwe aho turi yego natwe ntabwo dusinziriye kuko amaboko yacu n'ahandi tuyashyira tuzashyira kuri we kuko iyo turebye aho tuvuye tukareba abana bacu aho bageze ya mu minsi yashize baduhaga n'amagi y'abana. Amagi y'abana. Abana bakarya amagi bakanywa amata. Mu bajyana mu buzima bakirirwa batuba. Njye ntabyo nabona navuga kuko ibyo amaze kugeraho ni byinshi. Rero ibimureba na iterambere mu buryo bw'iterambere ariko tugira tuti ubu bije ashyiraho yo kugomeza gufasha kuzamura imibereho y'abanyarwanda ni myinshi. Njyewe nkaba nashima rero mvugira nti uko yatangiye nahagereje nge ntabwo nabona icyo navuga abayobozi bakora nabo ni beza kandi yagerageje kurwanya n'aba bayobozi ninjiramo bagenda baryo twabaturage ibyo byose turabishima tugashima umuyobozi w'umuvunyi mukuru nawe ubasha gusesengura ibyo byose rero turabikeshanya kuba Perezida wa Repubulika ugomeza kutuba hafi agakurikirana umunsi ku wundi nge numva
ibyishi byose nibye atugenera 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 kandi agahura ku ruhembe rw'umuheto wo gukomeza kuduhagararira n'intore ijurusha intambwe n'intore izirusha intambwe akareka bugesera kadikanyije cyangwa se kagabana na komine Busoni ya Kirundo mu Burundi ndetse na komine ya Bugabira uyu munsi wa none mu myaka washize ntabwo Kigali ntabwo Bugesera na Kirundo imbibi zari zifunze uyu munsi wa none byazaga babifungure rwose babifungure nitugera hariya ikesi tuyitange ikesi ya mitsingi ibi byo kwizana mu gikapu fanta y'u Rwanda yambuke yambuke na mitsingi yambuka nyumba boke nayo nayo yinjire boke nayo yinjire abo twinjaye abo twicaye turi tujoyinga mu busabane tubone boke tutayinywa nka hari imari yinjiye fraud yego Alphonse reka tugushimire dushimire n'abanyarwanda bose badukurikiranye ku Ikaze TV Rwanda abari kure n'abari hafi bamwe bararyamye Alphonse urakurikiranwa n'abantu benshi rero telefone yawe ize kuba ready ndabizi neza bamwe baraguhamagara abandi bakwandikire bamwe ndabizi bagiye gutangira bakubaze ibibanza abandi bakubaza amazu yo kugura abandi bakubaza izo gukodesha hano mu mujyi wa Bugesera cyangwa se n'ahandi mirima yo guhinga ibi mu buryo mwe cyangwa se ubundi Alphonse umuntu wa gukenera yakubona kuri nimero yihe kuko turaza kwishyira no kuri screen za z'ikiganiro nomero yanjye ni 82 yego 76 251 ya kabiri ikaba 0 7 0 7 8 nganyirebe neza iyo ngiyo ni shasha yirebe neza ariko ni 0 7 8 nimero iri kuri WhatsApp 0 7 8 1 1 9 7 iri kuri WhatsApp niriya y'8 8 7 6 25 51 yego urayiduha turaza kuyishyiraho ku kiganiro hanyuma nubuhe butumwa usoza wifuriza abantu Bugesera igihugu mu buryo bwose n'aba diaspora muri rusange kuko harabadi abenshi bari kuvugishe bari buguhamagara n'aba diaspora icyo nakwifuriza abanyarwanda rusange arabo tubana ari n'abari hanze nababwira ngo abari hanze batubereyeyo batubere intumwa nziza kuko icyatumye bari hanze bakaba barimo biga n'abayobozi b'ejo hazaza twizera ko batagiye kurangara bagiye nk'intumwa z'u Rwanda rero nkaba nasoza babwira ngo batube bahatubere mubaraka muganga uramuzi ndamuzi ubu ni iki bufande mubaraka muganga ubu harya nawe ube CDS uyu munsi yego afande kabare bimwe arabanye twarabanye sawa imana nyamvumba mwarafandije nari nyamvumba mwarabanye okay none usigara umukomisiyoneri ahubwo baguhamagare ubarangire ibibanza n'abafande muri isa aha abo bose ni abagabo b'imana bakunda igihugu kibakunze igihugu uyu munsi wa none baracyagikunda kandi reka tubashimire n'abafande nkangura ni benshi Alphonse reka tugushimire tuvuge tuti imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo yabera kandi abajyana na Yesu gutabara nibo bagabana imigisha imana iguha abantu imana iguha ubuntu ubuntu bukaguha abantu bakaguha ibintu reka tukwifurize rero imana iguha ubuntu bwayo ubuntu buguha abantu baguha ibintu nibyo nkwifurije mu izina rya Yesu nka pasiteri amena